turi muri kiriya gihugu duhari uko turahangana no duhari nk'abayobozi mwumve tashe dufite tasque dufite tashe dufite uruhare dufite mu kugira ngo dushobore kubaka kiriya gihugu cyashwanyutse kikagira aho cyageze mu gihe cya genocide munibaze yuko abanyarwanda bari hariya mu Rwanda tutafata option yuko bose bava muri iki gihugu bakajya gushaka nationality ahandi ntabwo bishoboka kiriya gihugu ni Rwanda ni igihugu cy'abanyarwanda ntabwo twakwiburira icyizere ngo twicare hariya tuvuga ngo ariko abana tubyaye mwese twirwe dushakisha aho dushyira abana tubohereza muri ibi bihugu byo hanze kugira ngo wumve yuko ufite umutekano kuko abana bawe badahari ngire ngo tubifashe gutyo amaherezo igihugu cyazasigaramo ubusa kandi mwibuke ko hari abategetsi bigeze kujya bavuga bene ibyo ngibyo muri za gahunda zawe z'amacakubiri mu by'amareshyo hari umutegetsi ugeze kuvuga ariko biriya bya gitarama biriya dukwiye kuhatwika tukahatera ishyamba dukwiye kuhatera ishyamba kuko icyo gihe amacakubiri yarageza kuvuga ngo ariko bari abanyenduga bose bari bose nta muhutu uri originali ukirimo bari bose babaye abatutsi bari ivanze byaba byiza tuhatwitse hanyuma tukahatera ishyamba nimwibaza igihugu kingana kuriya umutegetsi muri gahunda ye yumva ko ari n'igice bakwiye gutwika bakagiteramo ishyamba twere icyo duharanira ni ukuvuga ngo kiriya gihugu kigomba kubaho tuzi ko ari igihugu gito ariko tuzi uko kingana kose kigomba kubaho kigaba ku ikarite y'isi nk'igihugu cyitwa u Rwanda ntabwo tuzagira igihugu kiri mu busa rero mubyumve neza ko ibyo duharanira uyu munsi kubanisha abanyarwanda ni ikintu gikomeye cyane kandi nk'uko bagenzi banjye babibabwiye ibikomere twese turabifite buri wese ku rugero rwe ntitubonye umwanya uhagije ariko turizera ko ibyo dusogongejeho buri wese azagenda yisuzume buri wese abone ibye ubona yawe mateka uyasubiremo urebe ibikomere uko bingana ibikomere watewe n'ariya mateka ya kiriya gihugu nkaba ngira ngo rero mbabwire yuko iyi gahunda nk'uko babivuze twayitangiye mu gihugu tubiganiraho nk'abanyarwanda bari muri kiriya gihugu reyalite za kiriya gihugu turazizi kuko tukirimo n'ibi byose tugeraho tukabigeraho kuri iyo prosesi twebwe tuba twaratangiranye nayo tugakomezanya nayo twumva byinshi bituruka hanze bivugwa n'abanyarwanda kuri za media social turasoma turabikurikira tutagira ngo tubasabe ubutegetsi bw'iki gihugu bwigeze kuba bufungira abantu hariya muri kiriya gihugu ntihagire umunyarwanda utarabuka ntihagire urenga umupaka waba utuye igitarama kugira ngo uze i Kigali ukagomba gusaba pasi ugomba gusaba rese pase abari hano bakuru murabizi urava igitarama ujya i Kigali muri kapitali muri kariya gahugu kangana kuriya bakakwigizija gusaba rese pase rese pase igatangwa na prefe prefe rero akayitanga kuko yakubonye fizikali ugomba kwiprezentayo urasaba resepa ngewe nabaye umwarimu kazi muri kiriya gihugu imyaka myinshi cyane kuko nibyo twigaga hariya muri mu bwarimu kazi desink ndagira mbabwire sindi bujye mu buhamya bwanjye ariko ugenda urangije mu Rwanda hariya mu by'imana mfite imyaka 17 ndatahangira kwigisha amateka ni maremare nanjye naje kuruvamo finaruma ndagenda ndanagenda ndaniga ndongera ariko ndongera ndagaruka na jenoside irongera insanga muri kiriya gihugu banyicira n'abana banyicira umugabo banyicira nk'uko n'abandi bose mwese mwagize ibyo bibazo ariko ngende narahunze sosa ntireze narahunze ndangije ndongera kiriya gihugu nkigarukamo bivuze ngo ibyagiye bifristira abantu ni byinshi ndese pasi permis de residence ni umwarimu iwacu ugiye nkomoka kundiza ariko kuko twakoraga mu by'imana ubwo ni mu yindi komine ni ukuvuga ngo kugira ngo nigisheyo buri mwaka gusaba permis de residence ni mu byumva ariko kandi renouvera buri mwaka gufungirana abantu mu gihugu niba nduwo kundiza ngume hariya no kugera no muri nyamabuye nka prefegitura muri gitarama nabyo bikaba ikibazo
ubwo byari bifitiye iki abanyarwanda cyari byari bidufitiye izihe nyungu uyu munsi ubuyobozi buri muri cya gihugu buremera ko umunyarwanda ashobora kugira ubwene gihugu burenze umwe so the fils uri umunyarwanda nationalité y'umunyarwanda ni uburenganzira bwawe nibindi byinshi twahinduye mu rwego rw'amategeko umugore w'umunyarwanda kazi ushingiranywe n'umunyamahanga abana be d'office kuko umubyeyi wabo umwe n'umunyarwanda abana be bafite uburenganzira kuri nationalité hanyuma nanone tukanakwemerera yuko ushobora kugira n'ubundi n'iyindi nationalité kuko twemera ko umunyarwanda ashobora kujya hanze ufite uburenganzira bwo kubaho ushatse n'igihe ushakiye kugaruka iwanyu ukagaruka turagira ngo n'umudufashe abiri kubavuga makuru ntibahaheruka ntaki wenda hari n'abatarahakandagije ikirenge hari abavukiye hano imyaka igiye kuba 20 amakuru atangwa kuri za media social kuri social media ibivugwa ibindi byinshi byinshi se iki gihugu ariko twumva ko ari twe dufite inshingano yo kucyubaka iyo umunyarwanda yica ariho nawasebye igihugu cye harya hahanduriho uba wihesha akahe gaciro kuko babandi ubwira harimo kamema babona Claire hari ababyemera ariko hari nababona Claire none se ubu ngubu niba twemera ko umunyarwanda nationalité d'office ni d'office tukemera ko ushobora kugira n'iyindi kandi ukaba ushaka ushobora kujya hanze kuko ugiye guhaha ushobora kujya hanze kuko turabyemera abanyarwanda icyo tugira ngo tubasabe ni ukuvuga ngo ni ukuri mwe kudutererana turashaka kubaka cya gihugu kandi uko muri aha ngaha tuzi yuko abenshi muba mufite na bamwe muri za famili zanyu bari muri kiriya gihugu nyine icyo tubifuriza ni iki kuri hano utarabateruye ye bose ngo bazane muri mubana aha ngaha n'uwabateruye akabazana kari n'ushobora no kugira nostalgie akavuga ati ariko wasubireyo nkajya kureba kuba mugaruka ko ntacyo bibatwaye mwarenze ibyo ngibyo ushaka kuza agasaba uburenganzira akaza kuko tuzi neza ko abari hano ntabwo ari kuvuga ngo nuko hari abafite ibyo biro purusha noneho abantu bakajya bavuga babyisha ukuri ngewe ndagira ngo ntabwo ndi buvuge byinshi ariko nibyo ngibyo najya mbisabire aho kugira ngo umuntu yicare hariya kera ubundi baravuga ngo ahujisha igisabo ntuhatera ibuye kiriya gihugu niba ubu ngubu uyu munsi naho washyira imbere ubuhutu bwawe naho washyira imbere ubututsi bwawe ariko fendefe uvuga ngo ndi umunyarwanda none se bivuze iki ndi umunyarwanda uri gutera kiriya gihugu ibuye efora abantu bakora kugira ngo igihugu cyongere kibeho abandi bakirwa babisenya ariko usenyirwe bagira bati usenyirwe abo muzabibwira mu rusenya bazabatiza umuhoro icyo nzi cyo nuko abari muri kiriya gihugu uyu munsi twebwe turi committed turabizi neza icyo dushaka kandi turizera yuko tuzabigeraho dusaba rero yuko namwe mubyumva kimwe mukadufasha mukabona ko ibyo kubeshyana abanyarwanda barabeshyanye imyaka n'imyanuro reba amateka y'iki gihugu cyatangiriye twararebye ubu ngubu dusanga gacaca judiciaire yarabaye abanyarwanda babigiramo uruhare ibyo byakozwe abantu babirwanya hanze mubirwanya benshi babirwanya ariko se mwagira ngo bigende gute genocide yabaye ku manywa y'ihangu abantu bakoraga ku manywa uriya wari perezida yabivuze ati bandi binde bamani muve mu nzira abafite ubushake bwo gukora bagire bate bakore muzi iki icyo kintu iryo jambo rivuga mu Rwanda hariya gukora kari akazi nyine kandi bagakoraga ku manywa bwagoroba bakaruhuka hanyuma se gusaba abanyarwanda se ko bavuga ibyo babonye harimo ikihe kibazo n'abanyarwanda kisore konsili avec abandi banyarwanda abantu bakavugisha ukuri ntabwo dushobora gukomeza kubaka igihugu twubakira ku nta fondasiyo twubakira ku musenyi iki gihugu ni icyacu n'abazadukomokaho nibaza ko ibyo tubyumvise gutyo buri wese nibura yarengera wa wundi ukirimo atashoboye gutwara ngo amutware no hanze asige inzu y'iwabo yose nta kintu gisigaye hariya nubwo tuzi ko hari n'imiryango yazimye icyo ni kimwe
icya kabiri ndashaka kugira ngo nunganire n'abambanjije ku kibazo cy'abagore n'umubare mwinshi w'abagore ndi mu nteko ndi president wa forum y'abagore na tugira manda kuyobora iri yahuriro ry'abanyarwanda kazi bari mu nteko tugira manda kuko iryo huriro ririho manda y'imyaka ibiri muri biro yayo muri yimanda irangiye nari mu nteko ndi SG waryo mu guhera muri 2009 nturirwa kuba rije ndiyobora ndariyobora kugeza uyu munsi ejo mundi mu kwezi kwa 12 tuzakora assemblée générale igomba gushyiraho abandi bashya bivuze ngo ubwo umwaka utahaza bari abandi ndi mambu rewe ntari mu nzego z'ubuyobozi ariko ikibazo cy'abagore nacyo mucyumve hariya mu Rwanda kuko bari abagore bari muri zinzego ntimwumve ko ari guterura abagore ngo bagende babicaze muri ziriya nzego abagore murabizi kenshi hariya mu bihugu bya Afrika twamye twanga politique tunayitinya wumva yuko politique ari domaine ari ni domaine réservé ku bagabo nkeka ko ari nako nabo babyumvaga politique ni by'abagabo abagore muri lo sociali hariya nyine muri byo ngibi ariko ndajya mbabwira ngo genocide imaze no kuba habaye ikibazo gikomeye cyo kuvuga ngo ariko abagore basigaye muri iki gihugu twiro truvye turi benshi twiro truva turi abapfakazi bamwe babaye inshiki ariko hari abandi basigaranye n'abana kandi bagomba kurwana kuri sirivi yabo n'abana kugira ngo ubuzima bukomere icyo cyo mugishyira hehe umugore wo mu Rwanda wari umenyereye ko umugabo akora byose umugabo akabakora wenda umugore yirirwa muri twa turimo two mu rugo areba nibyo mu rugo n'amatungo akiro turuva umugabo apfuye na wenda n'abana be bakuru bapfuye asigaye aho n'abana kandi bagomba kubaho mwibaza ko byagenze bite wenda passe ibihe bya mbere byo kwibaza ngo ubuzima burakomeza cyangwa se ntibukomeza abagore bafashe ya mbere yo kuvuga ngo ariko tugomba gukora kugira ngo dukomeze tubiho mu bimenye ko abagore b'abanyarwanda kazi bakoze akazi gakomeye cyane no fiske nibura no gufata errore zari zibaye ramvirse umugore akibona agomba gukora na bya bindi byose ibyo yarasanzwe akora nibyo umugabo yakoraga mu rugo kandi abagore barabishubuye abagore barabishoboye buhoro barubakana amasosiyasiyo yo guhozanya yo kugira ngo abantu barabanza muri ya stipeli yo kwibaza kugira ngo umuntu azongera agaruke mu buzima nyuma y'urupfu ntabwo ari ibintu byoroshye ariko abagore b'abanyarwandakazi barabishoboye barakenyera bajya mu mirimo batari basanzwe bakora mwarabumvise amasosiyasiyo barubakira n'amazu bakazamuka bakajya hejuru kuzagera noneho aho kugira ngo nose ubutegetsi ko noneho inzego zisanzwe zigiye kujyaho biragenda bite ndagira ngo mbabwire ngo abagore kenshi ngewe niko nibajije personnel manje njyana kujya muri politique kuko ntabwo narigize mbitekereza ko nshobora kubijyamo nari umwarimu kandi maze mwigihe kandi numva ariyo domaine yanjye kandi mvuga ngo ngewe umusanzu nzatanga muri iki gihugu nzawutanga mu bwarimu ariko byageze ndavuga ariko buriya yabagabo yabagore bo muri iki gihugu nubwo tuzi ko hari abakoze genocide ni bya bindi byo kubuza n'abantu kwiga ukababuza ukababuza uburenganzira bwabo abantu bagahura bafunze bari ahantu hanyuma bashiduka bagashidukira mu byo rubanda rwose rwemera kintu navuze nti ariko buriya abagore bajya kuba bari muri ziriya nzego z'ubuyobozi atari kuvuga ngo ni minisitiri w'umuryango ni sosiyali ni minisitiri we minisiteri y'abagore ni so urumva ariko ndavuga ntari kuri y'abagore iyo n'ubundi bajya kutwa sosiya abagore bakaba bari muri politike koko buriya bari kwicarana n'abagabo bagakora umupango wa genocide abagore bicaye bakabyemera bari kubyemera abagore bari kubyemera enfin reka ntekereze ko jyewe nge na mumbabarire nabanje kwisegura kuko nababwiye nti turabizi ko n'abagore bakoze genocide abagore bakoze genocide batwara ababonye ku mabariyeri bafite impiri bambaye nk'intera hamwe ariko reka mbiganishe muri wa mugani wa kinyarwanda uvuga ngo umugore abumwe umukobwa abumwe agatukisha bose
So rero wenda byari gushoboka ariko nge nabibonyemo ikintu gishobora kuba umuti ndavuga ntabagore byari byose nibo bagirwaho consequences z'intambara noneho na genocide baziko siruka nka wenyine umugore iteka atekereza n'abana ndavuga nti rwose bari gukureba kure bagatekereza ingaruka nubwo babibigishaga bashobaga kwabwira ati twebwe tuzabikora kandi birangire nta nicyo muzaba nkuko abantu babikoraga uko bari barabimenyereye ariko ndavuga nta bagore buri yabagize uruhare muri biri yabintu bashobora kugira icyo bakosora bashobora no kutanga ibitekerezo byabo wenda nabagabo mu madeba bagirana hakaba hari gishobora kuvamo hari rero kwari uko nkuko twatangiye kwinjira muri izi nzego jye uyu munsi ndi mu nteko ariko nge natangiye muri za local government munzego zibanze munzego z'abagore hanyuma munzego zibanze hanyuma nza kuba meya wa karere hanyuma nza kuva mu by'ubumeya noneho nzamuka mu nteko abantu benshi bari banzi mu kintu cy'uburezi hari naho n'abagore bagenzi bawe bavugaga turiya mugore twebwe turamushaka hariya agenda agi hariya tubazi neza ko hari byaza tuvugira hari byaza ashobora gukora rero icyo ngira ngo mvuge ntatinze nuko ntimuzajye mwumva ngo abagore babaye 60% ngo babaye bangahe ngo muvuge ngo ariko ngo biriya ngo ni ukubishushanya ngo barabaterura ngo bakabatereka mu myanya ntabwo ari byo neva ntabwo badutereka mu myanya iriya myanya turayipiganirwa nubwo wende cyiza murakikayigira kinini nuko kugira ngo n'abagore batinyuke kuko bagire niyo confidence yo kwinjira muri ziriya nzego habanje gushyirwaho amakota kota nubira cyariho nibura 30% bagomba kuba ari abagore mu nteko rero 30% y'abadepite 80 ni 24 iyo myanya ni reserve ku bagore barayipiganirwa hanyuma batotsemo bakaza mu nteko naho nafata nk'urugero rumwe uyu munsi kuvuga ngo muri province ya sud kuko iyo myanya bayirepartize bakurikije population iri muri province ariko ubu ngubu muri aya matora abaye ejo bundi muri province ya majyepfo twari dufite abakandida b'abagore 29 hatorwamo abagore 6 ukuri nuko nguko kumeze niko bimeze abagore bariyamamaza bagakora kampanye bagatorwa aba abaje bakaza abasigaye bakazategereza mu bihe bitaha rero nicyo nacyo nakira ngo nacyo tubamareho impungenge tuzi ko igihe kizagera ibyo bya kota bikavaho ubu ni constitutionnaire biri muri constitution twabishingiye tubishyira muri constitution tubishingiye kuri plateforme d'action ya Beijing inama yabereye Beijing muri 1995 hagafatwa ibyo bintu byo kuvuga ngo nibura kugira ngo abagore batinyuke nibashyira hayo makuta nibura 30% twe rero tubita tubyinjiza no muri constitution kandi biri muri constitution twebwe tubishyira mu bikorwa bikajya no mu yandi mategeko wenda turavuga tuti none ubwo bamaze no gutinyuka ariko mbabwire ngo abagore mu Rwanda twaratinyutse pe yes abatari abatahaheruka ndagira ngo mbibabwire bya bindi by'imiteto na bya bindi byose uri yavugaga ngo abigira ngo oya twaratinyutse turahari mu nzego zose iyi politiko will niyi 30% ikota biracyadufasha uyu munsi turagenda tugira abana b'abakobwa bemerija biga amashuri bakarangiza bari kapa uyu munsi bayobora za institution za leta kandi zikomeye kandi twarabibonye n'abagabo barabibonye n'abanyarwanda bose barabibonye ko iriya myanya abagore barimo bayihagazemo neza murakoze cyane reka ngize mudufashe twese twubake kiriya gihugu ni icyacu murakoze cyane murakoze honorable Mukarugema turabashimiye kuba mwaje kutuganiriza kuri iki kiganiro cyandi umunyarwanda ko twese kiratureba je vais être brève mumbabarire ndavanga gatoya ni ki France nashike nashaka kuvuga kuri twebwe urubyiruko hano tuba mu mahanga nashakaga kuvuga kuri commentaire un peu docteur Habyarimana yavuze biriya bintu yavuze ati twakoha komisiyo y'umwe n'ubwiyunge twahuje n'abana n'urubyiruko ni ikintu cyanshimije cyane nibyo byo kumva yuko ibyo by'abana b'abahutu n'abana b'abatutsi bagize bahuye bakaganira bakumva ko bose ari abanyarwanda ariko natwe hano tuba mu mahanga dushobora kuba dufite n'ibindi ntago ari ikibazo
ariko je veux d'abord citer ko ndakeka ko turi nka catégorie eshatu mu bajeune muri mu rubyiruko hari catégorie imwe yabo bumva bakunza urwanda rwose twese turarukunda ariko ariko bajya no mu rwanda nta kibazo bitagoye no kuvasobanurira kuvuga ngo mujye mu rwanda wumva yuko icyo kibazo cy'abahutu n'abatutsi nacyo nta kibazo twese turi abanyarwanda hakaba n'indi kategori yumva ko ifite ubwoba bwo kujya mu rwanda quand je parle des jeunes bavuye mu rwanda bakiri bato nkanje hakaba none n'abandi bagiye bavuka inyuma ya genocide après 94 donc niyo kategori ikaba soit itajya mu rwanda kubera wenda ababyeyi famille cyangwa ibyo wumva bituma bagira izo nzitizi zo gutaha noneho nanjye nari maze imyaka myinshi ntajya mu rwanda hari nk'abana twiganye mu kigo bazi mu kigo ni nka za Kankigali Kankigali kigo cy'abasirikari hari abo inshuti zacu tujya duhurira mu birori hari nabo ngo kame muri birori tworganiza bakanaza ariko akakubwira ati ko adashobora kujya mu rwanda akumva ko ari ikibazo ariko icyiza nanone kumva ko tworganije nka Miss and Mr Rwanda akaza ntago ari urundi rwanda ni rwa rwanda rw'ubu ngubu quand même ils reconnaissent et c'est bien ni na nayo nindi etape iri kuza buhoro buhoro ndetse tukanakora n'amatombora yo kuganya ama billet d'avion kujya mu Rwanda kubera iki ntago ari kuvuga ngo ni voyage niki yego tikirahenda ariko iyo ubona umwana mutoya ari kurwanira itike yo kujya mu Rwanda tigeze ajyamo quand même c'est quelque chose quand même ça marche indi kategori ya gatatu iri akenshi muri babana twakoze mu bamisi na misteri ni bamwe banavuki ino wumva ko u Rwanda ngenda umubirigi bafite meme twese duha bamwe na muri dufite iyo crise d'identité ukumva ko oh ndu umubirigi ndu munyarwanda etu bakumva ko ntago bibareba ariko petit à petit c'est vrai par des petits événements mumbabarire jusqu'à maintenant dukora iby'ubusabane ariko niyo mpamvu j'aimerais bien vous demander si c'est possible hari ukuntu mwakora indi session ya ndi umunyarwanda ariko itumira urubyiruko cyane kadusobanurira nk'ibintu by'amateka na ibintu byinshi nanjye nabonye ntari nzi kadusobanurira tukaza natwe turi benshi ni byiza no kumva n'ibibazo by'ibindi ariko no tugasobanukirwa ntiwumve bamwe babandi bumva ngo bababwiye iwabo ibingibi abandi ngo babyumvishe amakuru hari nabo nk'abo ngabo wenda bababwira ngo nibataha mu Rwanda bazafungwa itu kandi baravukiye ino ça n'a pas de sens alors que wenda yisomera amakuru gusa asebye avuga ibibi ntasome n'amakuru avuga ibi ibyiza c'est dommage muri ya kategori ya mbere rero itegura ibintu byinshi harimo aba young Rwandan professionals abakora job in Rwanda bataha bagakora ama projet meza menshi yubaka igihugu cyabo meme ejo bundi muri décembre hari forum yitwa diaspora investment forum izabera muri Serena Rosses décembre n'aba jeune bari kwiorganiza hamwe na RDGN donc abazaba bari mu Rwanda muri décembre muratumiwe muhawe ikaze kwa ngaho mushaka gukumufite ma projet yo kwinvestisa mu gihugu c'est pas seulement investissement hari abumva ko ari economique ari développement du pays économique ari amafaranga ariko hari nk'abafite ubumenyi transfert de compétences de connaissances c'est bien aussi pourquoi ne pas un jour umuntu akumva ko ashobora gukora job d'été au Rwanda ukagenda ugakora job ukishima kandi ugapasana na vacances nziza alors mumbabarire ngiye kurangiza pour être bref mbe muri iyo kategori ya mbere turimo turategura séance d'information yerekeye icyo forum izabera i Kigali abazabishobora bazaze c'est samedi prochain le 7 décembre à l'ambassade du Rwanda donc hazaba na za témoignages z'abagiye bajyayo mbere bakinvestisa les amis du Rwanda aussi sont les bienvenus. Ni igihugu ejo bundi nitwege Rwanda rwejo. Ejo bundi abantu bazaba bari kukurwanirira kwinvestisamo. Mureke dutanguranwe twebwe tujyeyo.
tugira ibyo dukora amaproje ibintu twize hano byose byinshi ntitubikore abazungu gusa tubikore igihugu cyacu murakoze Sandrine ijambo ryawe rwose rasobanutse